Niko meya, niko mukemura ibibazo rero. Murakoze, afande. Ku kijyanye no gufasha abarokotse jenoside cyangwa n'abandi batishoboye, hari inzira zikoreshwa kandi nawe turaza kuzirebaho. Ashobora gufashwa mu kubona icumbi, ashobora Erega njyewe gufashwa. Mumbwira ngo ashobora gufashwa cyangwa bigiye gukorwa, njye ndababaza impamvu bitakozwe. So murakizi, murakicaranye. Mu cyumweru kimwe ndaza kubaza ibyuriya mubyeyi uvuga kuriya bagezeho. Niba mutaragikemura, muraza kugira ibyago. Abayobozi bagenda bakabyimba, bakangana, ndetse ntibibe bityo gusa, warangiza ubwo buremere bwawe ukagira abo ugomba kubutereka ku mitwe, umuntu wese akamenya ko kanaka ageze aha, abantu bose bagomba guhagarika ibyo bakoraga. Uba usanze ahantu hatangwa za serivisi, ukaza ureza agatuza, ukanyura ku bandi bose bahereye mu gitondo bahagaze ku murongo. Ibyo ni ibya kera, nari nzi ko tugomba kubisiga inyuma, ariko biracyaza. Ibyo ni ibya kera, bya bindi byaba uzi ico ndico. Numvise ko hari uwabahaye igisubizo cyiza, arabwira ngo uri ico ntazi. Ukora ibyo aba ari ico ntazi. Mubihagarike, mubiveho. Ibibazo dufite guhangana nabyo, aho tujya, ibyo dushaka kugeraho birenze ibyo inshuro nyinshi. Ntabwo ikibazo cyawe gikwiye kwikorerwa n'abandi bantu, abo wari ukwiye kubaho gufatanya nabo cyangwa ufasha kugira ngo ibibazo dufite bikemuke.